Nshuti bakunzi ba televiziyo Prayer and Face TV, turabashuhuje mwebwe mudukurikira muri mu mahanga ya kure, abari mu mahanga hafi, abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'intara zacu hano. Turabashuhuje tubifuriza ineza y'Imana kubaho. Nkuko bisanzwe n'amazina ni Joy Murenzi, kabari jewe ugiye kubakira umutumirwa. Nkuko bisanzwe twamusanze mu biro bye aho akorera. Uwiteka bigenje neza, nkuko dusanzwe tubabwira ngo waba se utamerewe neza, waba se wifuza yuko basengera business yawe, uburwayi n'ibindi byose, wanyarukira no Kimironko kwareba directement ujya avuga ngo gukira ni nonaha, ndetse n'icyo wakoraho cyose ngo ni nonaha. Ubwo rero ni ugiye kubagezaho ijambo ry'Imana nkuko mwamudusabye, kandi mugubwe neza. Twongera kubasaba kugira ngo mukore subscribe, mukore share, mukande no kunzogera kugira ngo ibiganiro dukora bijye bageraho byihuse. Directement turakwakire kuri mikoro za Prayer and Face TV. Ugubwe neza. Turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Kristo. Njye ubasuhuza nitwa Uwamahoro Innocent, nkaba ndi Reverend Pasteur, nkaba mpagarariye itorero Igiti cy'Umuzabibu Pentecote Sioni, nkaba nzwi ku izina Directom. Rero nkuko n'ubundi nce kuyicano, iyi kamera mu ndebaho yo kwizera no gusenga ihagarariwe na Joy Murenzi, tunyuje ibiganiro byinshi kandi dukomeje kubona mudukunda, abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari i Burundi, abari muri Kenya, abari muri Tanzania, abari mu Bugande, abakongomani muri South Africa mwese, ndetse n'abari i Burayi, n'abari muri Amerika no mu Bufaransa, ahantu hose ubu butumwa bwageze turabasuhuje mu izina rya Yesu. Nongeye kugaruka rero mbashimira ubufatanye bwiza mukomeje kujya muduha bwo kudukurikirana ni inyungu zanyu, kandi natwe tuba dufite inyungu zo kubabwira. Murumva ko nta kimana ikorera guhomba. Iyo udukurikiranye usaruramo ibintu bibiri: hari ikimana ikubwira, hari ibyo ushobora gukosora, hari n'ibyo nawe ushobora kubona warakosoye bikaguha imbaraga. Kuri televiziyo rero yo kwizera no gusenga, ubwo ni ukuvuga ngo nta kintu umuntu yageraho ubundi atizeye atanasenze. N'ubundi hanyuraho ijambo ry'Imana. Umuntu wese wumvira ijambo ry'Imana, Bibiliya itubwira ko atazasigara nk'uko yari ameze. Umuntu ashaka kugera kure rero akunde gusenga, akunde kwizera, kandi abane n'abamusengera. Kuko hari igihe ushobora kuba ufite umutwaro ariko udafite uwugutura, ariko bikaba ngombwa ko iyo ubonye uwugutura ubasha kuruhuka. Hari umutwaro umuntu ashobora guterura ntawikorere wenyine, bikaba ngombwa ko abandi baza kumufasha. Natwe rero iyo tuje kuri televiziyo yo kwizera no gusenga, shishikarize n'abandi bajya bayinyuraho. Ikitugenza cyane ni ukuvuga ko Yesu ari umwami, ko yapfuye akazuka, kandi akazukana ibisubizo byose biri mu isi. Buri ikintu cyose kiri hano ku isi kiri mu maboko y'uwazutse. Utaragupfiriye ntabwo agufiteho ubushobozi. Umuntu wagupfiriye akazuka, uwo niwe ugufiteho ubushobozi, kuko iyo avuze ijambo rimwe isi yose iraryumva. Ndatangira kuvuga iki uyu munsi, ndabaganiriza ku ijambo rigendanye n'umukristo nyawe. Umukristo uko akwiriye kuba yitwara. Umukristo akwiriye kwitwara gute? Iyo urebye mu bihumbi bibiri hariho ijambo ryamamaye cyane. Abantu bakunda kuvuga ngo Maranatha, umwami Yesu naze. Abantu benshi bamwe bagiye barara mu masitade, barara ahantu hatandukanye bategereje ko Yesu aza. Abantu benshi barihannye, abantu benshi barahindukira baravuga ngo reka dusange Imana. Urumva uvuye 94 intambara imaze kuba, hari haciye imyaka hafi 7 ijya kugera muri 7 ibyo bibazo bibaye. No kuvuga ngo iyi Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe, yohereza imbaraga zidasanzwe mu bahanuzi, ikanyura mu bashumba, ikanyura mu bantu batandukanye, mu rwego rwo kugira ngo abantu birinde gukora amakosa nk'ayo baba bategura gukora. Uvuga ngo ubaze kuva icyo gihe mu mwaka w'ibihumbi 2000 kugera muri uyu mwaka turimo wa 2021, hashize imyaka 21 ibyo bintu binyuzeho. Iyo myaka 21 hari abantu benshi bagiye bagira commentaire nyinshi bavuga bati ibyo abahanuzi bahanuye biri hehe, ko ibyo batubwiye tutabibonye, uwo Yesu wabo bavuga ari hehe. Biri no gutuma muri iki gihe cyane abantu benshi batagikunza Imana. Ariko ndashaka kukubwira neza nashidikanya
muri icyo gihe ndumva nari mfite imyaka itari myinshi, ariko imyaka ubu ngezeho ni imyaka iri ku rugero rushimishije. Mfite imyaka igera muri 40. Iyo myaka 40 hari icyo nyivanyemo. Data yavutse 5 7, urumva uvanyeho data yavutse nkaba mfite imyaka 40, urumva hari imyaka nawe yambyaye twaba tujya kugenderamo y'ingimbi. Kuvuga ngo rero kano kanya ndashaka kukubwiriza ijambo rigendanye n'igihe cyawe utwiriye kuba uhagazemo. Igihe cyawe ukwiriye kuba uhagazemo nicyo ndi kugusobanurira muri aka kanya. Ushobora kuba warahuye n'abagusengera, baraguhanurira, barakubwiriza, usa n'usubiye inyuma kuko ibyo bakubwiye wenda utabibonye. Ariko ndagutangariza ko udakwiriye gucogozwa n'abaguhanuriye, n'abagusengeye, nawe wari ukwiriye kwisengera. Uyu munsi rero ndagutangariza ijambo rikomeye rikubwira ngo hagarara ku rugero, hagarara ku cyizere cyawe n'Imana, hagarara ku rwego rwawe n'Imana, hagarara mu mbaraga zidasanzwe, kuko Yesu yuvugwa tuvuga buri munsi arahari kandi arakureba. Yesu yitegereza abakomeye, akitegereza aboroheje. Uyu Yesu wapfuye akazuka ni umwami w'ijuru n'isi, abereye bose, akorera bose, umutabaje wese aramusanga. Rero iki kiganiro kigendanye n'umukristo n'umukozi. Umukozi ni ukora agakorera undi muntu. Niba akorera undi muntu, ntabwo ari ushinzwe kumenya ibikenewe muri kampani akoreramo. Birashoboka ko muri iyo kampani abantu baguhanuriye ibintu ntibyasohora, ariko se niba baraguhanuriye ibintu ntibyasohora, ngarukiye abahanuzi n'abashumba ko maze kumva ibintu byinshi uhereye mu mwaka w'ibihumbi 2000, ubwo abantu bari mu gihe cyo kwitegura ngo umwami Yesu araje. Bamwe bakarara mu nsengero, abandi bashoboye bakarara mu mastade, abandi bakagenda mu nzira. Hahoraga akagoma kavuga ko abantu bakwiriye kwitegura. Icyo gihe kandi hari n'ibishyitsi byinshi bitandukanye. Ndibuka aho nturuka mu burengerazuba mu ntara yahoze ari Kibuye, ku Kibuye aho hitwa Irubengera, hajyaga haba ibishyitsi byinshi, hakumvikana ikintu bita umushyitsi cyangwa se igishyitsi kigakubita imisozi ukumva ibomborana. Ni ukuvuga ngo rero niba mushaka ibintu nk'ibyo, nabyo Imana yiteguye kubikora. Ariko kandi ntabwo tureba iby'Imana yenda kudukorera bibi, ahubwo twiteguye ibyiza yatugeneye kudukorera. Uri umukristo rero wamenye inkuru ye, wabashije guhagarara ukwiriye guhagarara. Ntutinye, ntucogore, ahubwo ugiye kurangirwa inama ushobora gusengeramo kandi Imana ikakugirira neza. Inama nshobora kukubwira uyu munsi, iya mbere ni ukubanza kwizera utareba ko ahari. Kuko iyo wizeye uwo ureba hari igihe aguhemukira, ariko iyo wizeye uwo utareba ko ahari kandi ibyo uri kunyuramo yuko abireba, nta kabuza icyo yakuvuzeho kirasohora. Atuye kure yawe ariko aba muri wowe. Yisomye Zefaniya 3:17 arakubwira ngo Imana iri muri wowe imbere n'intwari kandi irakiza. Ikiza iki rero? Iguha agakiza kuko ugakeneye, ikuruhura kuko uri wo kuruhuka, ikwambika imbaraga kuko uri wo kwambikwa imbaraga. Buriya mu isi dufite iki kibazo gikomeye cyane, haba mu bazungu haba mu birabura, abantu kutumvira Imana. Iri jambo hari igihe tuzarinyuzaho kuri channel rifite n'umusemuzi kugira ngo nabo bazungu babashe kumva, kandi naho iri jambo rigera dufite abazungu badukurikirana. Abasemuzi rero mukwiriye kujya mubasemurira, mukababwira icyo tubabwiriza. Ababivuga mu Giswahili, ababivuga mu Cyongereza, ababivuga muri France, yewe n'Igiheburayo, mukwiriye kubisobanura, mugasobanurira abo bantu batumva ururimi, mu rwego rwo kugira ngo twebwe turi Abanyarwanda, ariko kandi nta nubwo nshobora gukoresha indimi ebyiri. Ndakoresha ururimi rumwe rero, kuko na Mose yakoreshaga ururimi rumwe, bikaba ngombwa ko Aroni asobanura. Mvuga muri ururimi rw'Ikinyarwanda rero, ni ururimi rufite imbaraga mu isi, kandi ururimi rutakwigwa na buri wese ngo apfe kurumenya. Ushobora kwiga indimi zose ukaziga, ukanazirepeta, ukanaziyumvamo, ariko ururimi rw'Ikinyarwanda ni bake bashobora kurwumva. Ni nk'Ikirundi, burya hari indimi dushobora kutahita dufata ako kanya. Ururimi rero rufite umwihariko. Niyo mpamvu abantu benshi bibaza uko duteye n'uko tumeze, turi abanyembaraga. Ndagarutse kugira ngo ube umukozi w'Imana, kugira ngo ube umukristo mwiza, ni uko wumvira bakubanzirije muri uyu murimo, bakakubwiriza ubutumwa bakiriye nabo muri bo, bakakubwira aho ukwiriye kunyura, bakakubwira n'inzira ukwiriye gucamo. Abantu batangiye bakubwiriza ngo unyure mu nzira ifunganye, iyo nzira ukayicamo, wabonye hari ibyo wakuyemo. Iyo ukuyemo ikintu cy'umumaro, nawe ugirira abandi akamaro. Iyo udakuyemo ikintu cy'akamaro, usubira inyuma ugasubira hahandi. Ariko uyu munsi ndagutangariza imbaraga zigiye kukumanukira, arizo mbaraga ugiye kugenderamo mirere na mirere, utazongera gucogora ukundi. Dushimira umuyobozi w'iyi channel yo kwizera no gusenga, wabaye
wabayeho kugira ngo ubutumwa butambuke. Joy Murenzi ni umudamu w'imbaraga, kandi Bibiliya itubwira neza abadamu bagiye bagira imbaraga mu bikorwa byinshi bitandukanye, bagakora ibintu bidasanzwe. Natwe rero nk'abagabo kandi twabanje mu busore, tufite ikintu twavuga muri aka kanya. Ndahamagara abakristo bundi bushya. Abakristo benshi barataye. Iyo ugeze muri iki gihe cya COVID-19 twagize, ndi mu bahanuzi bahanuye iki cyorezo, ariko ngihanura ko kigiye gufata isi yose muri 2018, gisohora 2020. Ni ukuvuga ngo kuba narabihanuye, hari abahanuzi benshi babyitirira ko bari, kuko wenda bagize amahirwe yo kunyura ku macano, kunyura mu nsengero, ariko siko biri. Burya iyo uhanura hari abahamya yuko wanahanuye. Ntabwo tuba dufite rero kwirirwa duhanganye n'abahanuye n'ababyitirira, ahubwo duhagaze ku munara diregitoma. Gukira ni nonaha, gupfa nabwo ni nonaha. Hari ibintu abantu bakunda kuvuga ngo harimo gukira gusa, no gupfa burya uri nabyo. Iyo udakoze ibyiza urapfa. Rero icyaha nicyo cyazanye urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu ndi kubwiriza umukristo nuko akwiriye kuba ari, nuko akwiriye kuba akora. Urashaka guhinduka, urashaka kwizera, urashaka gusenga, banza uhindure imyitwarire yawe n'imitekerereze yawe. Nyuma y'ibyo uzagira imbaraga z'urugendo. Igituma abantu benshi turanyura ku bintu byinshi bitandukanye kugira ngo umukristo twongere tubugarure, hari abantu bari bahagaze mu gakiza, bahagarika abandi mu gakiza, nyuma baza kugwa, basubira inyuma, bakora ibyangwa n'Uwiteka. Basubiye inyuma, abantu bose babona yuko bari abanyembaraga. Uyu munsi baragenda banyura ahantu hatandukanye, bagenda bisobanura, bakagenda basobanura n'icyatumye bajya aho hantu. Hari abagiye mu busambanyi, hari abagiye mu businzi, hari abagiye mu bujura, hari abagiye mu bwesikoro. Ntabwo njya kuvuga umuntu ku giti cye, ariko ndavuga muri rusange. Nawe hari ibyo ugenda ukurikirana. Turi abanyabwenge, dukwiriye gukora mu bwenge. Rero gusubira kuri cano wisobanura nabyo hari igihe bitarebeka neza. Niba umukristo ahamagawe ari umukristo avuye mu byaha, nakomeze iryo jambo yabwirijwe, agendane naryo, yicarane naryo. Ibyo bizafasha Imana gukora, kandi bizafasha n'abantu kwizera. Ry'iyo cano yitwa kwizera no gusenga. Umuntu abaho asenga akakora. Nta n'umuntu udasenga. Ari perezida arasenga, ari umwami arasenga, abasirikari barasenga, abapolisi barasenga, ubucamanza burasenga, inzego zose z'igihugu zirasenga, ariko kandi nizajya no gusenga ngo ziguhamagare ngo ngwino turebere tugiye gusenga. Basenga mu ibanga ryabo, basenga aho bari, bagasenga kandi bashaka ko Imana ibakorera iby'ubutwari ndetse n'ibitangaza. Ufite bizinesi, ufite ikintu runaka akora, aragisengera kandi agasaba Imana ngo izamufashe kugira ngo icyo kintu kigende neza. Mpaguruka rero mbwiriza ubutumwa, ndagutangariza wowe nkurikiranye. Uri umuzungu, uri umwirabura, ukwiriye kumenya ibintu bibiri. Imana yagusize ku isi kugira ngo utunganye ibidatunganije. Iki gihe cya Adamu na Eva cyarahise, hazaho igihe cya Aburahamu kirahita, hazaho igihe cya Isaka umuhungu we kirahita, igihe cya Yakobo kirahita. Uyu munsi ni wowe uriho. Nyuma yawe hari abana bawe, nyuma y'abana bawe hari abuzukuru uzaba. Ni nako ibikorwa byo kwizera bikwiriye kugenda bizamukana n'ibyo twakoze. Iyo ukoze neza bigendana n'ibyo wasize ubibye. Iyo ukoze nabi nabwo biba imbuto zikurikirana abana bawe. Tugenda tureba muri Bibiliya amagambo agenda atandukanye ku bantu bagiye bahura n'ibibazo. Kuri uyu munsi rero iri jambo rigiye kubaka abasaza, rigiye kubaka abakecuru, rigiye kubaka inkumi, rigiye kubaka abasore, ndetse rigiye kubaka umuntu wese ushaka gukizwa noneho neza. Umuntu ukizwa neza akwiriye kuba umuntu w'umunyembaraga, akwiriye kuba umuntu udasanzwe, akwiriye kuba ari umuntu ufite Imana muri we kandi ugendana nayo, avugana nayo, yicaranye nayo, agasengera mu kuri data no mu mwuka. Data arashaka ko ari abamusenga. Nongere guca hano kuri cano mvuga ngo hari abantu bari mu mwuka uyu munsi bawuvuyemo, hari abantu basengeraga data mu kuri no mu mwuka babivuyemo. Ibaza umuntu wari mu mbaraga mu bihumbi 2 avuga ngo Maranatha umwami Yesu naze. Uyu munsi umushatse ntiwamubona, niyo wamubona wasanga atakimeze nk'uko yari ameze. Umuriri w'umwuka wera yari yamanitse ku munsi wa Pentekote, bose bari hamwe bahuje umutima. Icyo wakoze niki? Ururimi rwagiye kuri buri muntu. Ndasaba data wa twese, umuntu wese uri buze kureba ubu butumwa yongera asuka umwuka wera kuri buri muntu. Buri muntu wese nagaragara imbere y'abantu bamuboneho umwuka wera w'Imana. Igituma isi iri kuvangira umwuka wera w'Imana nuko natwe mu banyamwuka
umwuka twivangiye. Ntabwo bikwiriye ko abakozi b'Imana dukwiriye kwicara kuri cano duterana amagambo. Uwo mwuka mwuzuye muwukura hehe? Uwo mwuka mwuzuye muwukura hehe? Hari ubujyanama, hari ubugwaneza. Bibiliya iravuga ngo tubahuguze ubugwaneza, tubabwirize tubagaruze ubugwaneza. Niba uri kujya guterana n'amagambo abantu kuri cano, ba bandi bisi bariho baraduseka. Abisi bazaza badusanga gute? Twirirwa duterana amagambo. Icyo Imana yaguhaye muri wowe ni wowe. Kigendane rero. Ndahanura kandi ubwo ndi mu buhanuzi, ndiho ndazamura icyerekezo cy'abantu bese. Guterana amagambo ntabwo ari igihe cyacu cyo kwirirwa duhanganye n'abapfumu. Mureke umwijima ukora ibyabo n'umucyo ukora ibyawo, kandi umucyo w'ubugingo uzanesha umwijima. Ntabwo ari ngombwa ngo turwanirire Imana. Imana irihagije kwirwanirira. Imana irihagije guhamagara abakozi. Hari abantu benshi tuzi Imana yagiye ivana mu kazi kabo bagakora bakajya gukorera Imana. Bari bafite lisansi, bafite dogitora, bafite dogiri, bafite ibikorwa bikomeye. Tuza abaganga bavuye Imana yahamagaye. Dufite abakozi b'Imana bakomeye ku rwego mpuzamahanga. Imana yagiye ihamagarira bakoresha, bemera ko gakiza Imana ibahaye. Ndagutangariza rero nawe uri umuyobozi, ukwiriye kumenya ko ubuyobozi urimo Imana yaguhaye iyo ntebe kugira ngo wicare ucire abantu imanza zitabera. Niba uri umusenzi, uri pasitoro, ukaba uzi neza ko Imana yakwimikishije amavuta, ukwiriye gufasha ubuyobozi kugorora ibyo bataje kugorora. Kuko twebwe abantu bashobora kutwaturira barishe, bashobora kutwaturira barasambanye, bashobora kutwaturira bavuye kwiba ako kanya bakavuga ati ibyo byaha twabikoze. Abakuyemo amada batwaturira, ariko biragoye. N'abapfumuye inzu batwaturira, ariko biragoye kugira ngo umuntu ajye hariya mu rukiko avuge ngo njye narishe, narasambanye. Biragoye, bisaba inyigisho zikomeye. Ariko twe nk'abashumba, ndongera gusaba abashumba ndetse n'abahanuzi ndetse n'intumwa kugarura agakiza mu bantu, kugarura icyubahiro cy'Imana mu bantu, kugarura indangagaciro z'abakozi b'Imana mu bantu. Kuko iki cyubahiro dufite yica ntihabwa umugisha n'abayikurikira, ndetse birageze kugira ngo izamuke no ku zindi nzego zikomeye. Nababwiye ko mu gihe gito turaba dufite televiziyo yayo, turaba dufite na radiyo. Ibi nongeye kugaruka kugorora ibyo bintu. Tukurikiye amateka ya Bibiliya, umuntu wese Imana ihamagaye imuha n'imbaraga z'uwo muhamagara. Kandi Bibiliya ihamagara umuntu umwe ariko ikamuvanamo benshi. Uyu muntu umwe wabwirije abantu ibihumbi yikwibaza ko ari uzakomeza kubwiriza abantu ibihumbi. Hari abandi bantu bari kuvuka muri we. Abo bantu bari kuvuka muri we nicyo cyatumaga intumwa Paulo yajyaga ibwiriza ubutumwa, igatuma na Timoteyo, igatuma n'abandi kuvuga mugende mutunganye ibisigaye aho. Ibiri Krete biragukeneye, ibiri mu Rwanda biradukeneye, ibiri muri Afurika biradukeneye, ibiri ku isi yose biradukeneye. Ariko se tuzabasha guhangana n'ibyo bibazo ryari? Ni igihe tuzemerera Imana yuko iza muri twebwe igakora. Iyo imaze gukora umurimo wayo rero, ikivamo ni iki? Nuko wa muntu wari waraguye, iyo amaze kubona imirimo myiza dukora, iyo amaze kubona ijambo tuvuga, iyo amaze kubona agakiza dufite, nawe bimutera gukizwa. Ariko uyu munsi dushobora guhera ku wa mbere twigisha inzira y'agakiza, ntihagire abafata. Kuko n'abari kubwirizwa agakiza bari kuvuga ko nabo bakijijwe. Abantu bose rero bafite agakiza. Niba twese dufite agakiza, turacyamara iki ku isi? Mureke Imana izirangiza isi. Niba ntawe ugikeneye kwigishwa, niba ntawe ugikeneye guhanurirwa, niba ntawe ugikeneye kwerekwa, niba ntawe ugikeneye kubwiriza abantu, ubwo turacyakora iki ku isi? Ubwo akazi dukora karangiye. Niba karangiye rero, Imana iraza izinga isi se niyikuyeho. Kuyikuraho ntabwo ari igihe cyo kuyikuraho. Isi Imana yayikuraho kubw'ibikorwa by'abantu byiza cyangwa se bibi. Ibikorwa by'Inenewe bamaze kuva ku Uwiteka, abami bamaze kumva ko Imana imanuwe no guhana, barapfukamye barasenga. Ndi kuvuga ku ijambo rigendanye n'agakiza. Agakiza ni imbaraga z'uwizera, ni imbaraga z'ukora, ni imbaraga z'uri mu mwuka. Agakiza ni imbaraga z'ugahawe. Hari benshi bifuje kureba nk'ibyo ndeba, hari benshi bifuza kuvuga nk'ibyo mvuga, hari benshi bifuza guhanura nk'uko mpanura, hari benshi bifuza kuba muri biro, hari benshi bifuza ibintu byinshi batanagezeho, batazanageraho. Ntabwo Yesu yaje gutanga ibyo bintu byose nk'uko bamwe bibwira. Bibiliya iravuga ngo hari abo Yesu yasanze ari abakene, abasiga bakiri abakene. Hari abo yasanze bakize, abo arabihindura. Hari n'abandi bari abakene, abajogoramo, abahereza ubukire. Yasanze ba Petero bariho baroba, abahereza gufata amafi. Rero ukize udakize ntabwo bivuga ko wava ku Mana, ntabwo byavuga yuko wava ku Uwiteka. Duhereye igihe abantu twatangire kumva babwiriza, isi igitangira, uwakinnye filime ya Yesu baramutiritse. Yesu batubwiraga ko ari uwo tureba muri filime. Abantu batubwirije ibyo bintu barahana,
batubwira ko Yesu tureba muri filime ari we Yesu. Hari abantu byagushije iyo bumvishe ngo uwari Yesu ntabwo ari we Yesu, abantu baragwa, bahita bavuga ati noneho natwe hari ibindi twakora. Umva nkubwire, Yesu akorera mu bantu, nawe uri umuntu. Niyo mpamvu iriya filime yabayeho, nayo nisobanureho. Ayo ni amakuru nzanye neza kuri iyi sano kandi azafasha isi. Ntabwo uriya wakinnye filime yayikinnye mu cyimbo cy'uko nawe wajyayo, kuko hari abandi bakina filime z'urukozasoni. Yarakoze rero, turamushimira, felicitation n'igihugu arimo ndetse n'urugo rwe n'umuryango we, kuko yakinnye ibintu bitashobora buri wese kandi bifasha abantu mu kuzamuka mu isi y'umwuka. Twamurwanya gute kandi yaradufashije kuzamuka? Uyu munsi rero wowe unkurikiranye, si filime nje kukubwira inzira y'agakiza. N'icyo usabwa gukora muri iyo nzira y'agakiza. Mu nzira y'agakiza habamo ibintu bigera muri 7 ubanza kuba wageramo. Tugiye kubiganiraho, umwanya waba muto, ariko ikintu kibanza cya mbere ni ukubanza kwiyumvamo ako gakiza kugiye kukajyamo. Ikintu cya kabiri ni ukwatura ibyaha wakoze, ukemera yuko ibyaha wakoze bishobora gutuma Imana ikubabarira. Iyo umaze kwihana uhabwa imbabazi. Iyo umaze kwihana uhawe imbabazi, unyura mu irembo ryitwa irifunganye. Irembo rifunganye abantu barinyuramo baba bake. Kubera iki baba bakeya? Ni uko n'abizera inzira y'agakiza ari bakeya. Abizera inzira y'agakiza babaye nk'uko tungana ku isi, Imana yahimbazwa kandi izina ryayo ryahabwa icyubahiro. Nkiri kuri uyu munsi rero turiho tuvugiraho ubu butumwa, Imana yiteguye kukuramburira ukuboko ikaguha iby'agakiza byuzuye muri wowe, ikakubaka nk'umuntu, ikaguha imbaraga zikomeye, ikaguha icyubahiro, ikaguha kuzamuka, ikaguha iterambere ryo mu mwuka, ikaguha n'iterambere ryo mu mubiri. Dufite ikindi ikibazo dufite ni ikihe mu isi? Iyo Imana iguhamagara hari uko ikubona. Iyo imaze kukubaka, ibigusaba nawe kujya kubaka abandi. Bibiliya iravuga ngo amaboko yacu akwiriye gukora, imibiri yacu ikajya gukora. Ugahera ku wa mbere ukagera ku munsi wa 6 ukora, ariko ku munsi wa 7 ukagira umunsi wigomwa w'ikiruhuko, ukaruhuka ukajya imbere y'Imana. Iyo minsi yose Imana yaduhaye yo gukora ni iminsi yo gutekerezaho iby'Imana yagiye idukorera. Iby'Imana yagiye idukorera nibyo bivamo kuyishima. Ariko muri iki gihe nta n'uwo wabona igishima Imana. Abantu bose barumva bariho kubera bariho nyine, bariho bagenda nk'abantu, barakora nk'abantu. Ndakurondoye, va ku ntebe y'icyubahiro iyo ari yo yose, wongere ushaka Imana mu mwuka, wongere ushaka imbaraga zayo, wongere ushaka iterambere ryo mu mwuka. Imana nawe yagiye iracyakora. Imana inyohereje kuri iyi no kukubwira ngo wongere ugarure inzira z'agakiza, imigezi y'amazi y'ubugingo idudubize muri wowe, yongere imanuke muri wowe, yongere ikorere muri wowe. Muri aka kanya turasoma ijambo ry'Imana turagenderamo, dusanga mu Byakozwe n'Intumwa ibice byaho ni 2, umurongo wa 43. Murongo wa 43 turaza kugera ku murongo wa 47. Uko abakristo ba mbere basangiraga ibyabo. Aba bakristo ba mbere basangiraga ibyabo, niyo titre y'ayo magambo. Tugiye kuvuga kubwirizwa no gusangira. Iyo turi kubabwiriza iri jambo tuba turi basangiza. Ntabwo ndi bugusange muri Amerika nonaha, ntabwo ndi bugusange mu gihugu cyose urimo nonaha, ariko ukimara kubona buno butumwa burya namaje kugusangiza ijambo ry'Imana. Gusangira si ibyo kurya gusa, n'iri jambo tugiye kurisangira. Umwami Imana ahabwa icyubahiro. Ubutunzi bwabo n'ibintu byabo barabiguraga bakabigabanya bose nk'uko umuntu akennye, kandi iminsi yose bakomezaga kujya mu rusengero n'umutima uhuye n'iwabo, bakamanyagura umutsima bakarya bishimye bafite imitima itishama. 47. Bahimbaza Imana bashimwa n'abantu bose, kandi uko bukeye umwami Imana akabongerera abakizwa. Amen. Iri jambo rivuga ku gakiza, Yesu amaze kuva mu isi yarisigiye intumwa. Izi ntumwa zaje zikoreshwa imirimo n'ibitangaza, aribyo tuvuga directement.
abandi nabo bafite ukundi babivuga, ariko diregitoma ni ukubona ibitangaza bigaragara pana amagambo. Niba Imana ikubwiye gukira uburwayi bugahita bukira, niba Imana ikubwiye ngo iguhaye inzu ugahita uyibona, niba Imana ikubwiye ngo iguhaye imodoka ugahita uyibona, niba Imana ikubwiye ngo iguhaye agakiza ugahita ukabona, niba Imana ikubwiye ngo irakuzamuye ugahita uzamuka, niba Imana ikubwiye ngo uzajya mu ijuru ugahita ubona ko ijuru rigize gute rihari, niba Imana ikubwiye ngo iguhaye akazi ukakabona, niba Imana ikubwiye ngo igukoreye ubukwe ugahita ubukora, niba Imana ikubwiye kuzenguruka amahanga ugahita uyazenguruka. Dutandukanye n'ubutumwa turi kumva muri iyi minsi. Ibyo niba utari kubibona ntabwo igitangaza ari nonaha, kuko igitangaza nonaha ni ukwakira icyo kintu kiguhesheje agakiza. Kwakira agakiza ni inyungu zawe, ariko noneho ukakira ugaheshejwe n'abandi. Noneho ibiva mu gakiza ni imirimo n'ibitangaza. Ngo aba bakristo bari bafite ubushobozi bari bafite, bafashaga abo bakozi b'Imana mu murimo bakora. Shishikariza n'abakozi b'Imana gutangaza ubutumwa bakwiriye gutangaza, abandi nabo bagasigara bakora ibyo bakwiriye gukora. Ntabwo aribo bakwiriye kwirirwa banahata abantu gukora, kuko umuntu wese ukeneye Imana akwiriye no kumenya ko ntawe ujya imbere y'Imana imbokoboko, ntawe ujya imbere y'Imana imbokoboko, ntawe ujya mu rusengero imbokoboko, ntawe ugera imbere y'umuhanuzi imbokoboko, ntawe ugera imbere y'umushumba imbokoboko, ntawe ugera imbere y'ukomeye imbokoboko. N'abami baraturwa, nta mwami udaturwa. N'abashumba rero Imana yabashyiriyeho kugira ngo bagire ibyo baturwa. Noneho rero zino ntumwa icyo zari zishinzwe ni ukugorora ibyari bigoramye. Ibi bintu bigoramye muri iyi minsi Imana itumye Joy kugira ngo ubu butumwa bugende bwamamara, kandi natwe tubutambutse nk'uko bukwiriye gutambuka. Kwizera no gusenga twumva naha bigendera. Iyo umuntu yizeye ko Yesu ari umwami, ari umukiza we w'ubugingo bwe, arakizwa. Iyo umaze gukizwa rero uba ukuweho karande. Ubwo ndirukana abantu birirwa bavuga ngo karande y'imiryango n'ibindi. Iyo umuntu yamaze kwakira Yesu umwami n'umukiza we, karande ziba zirangiye. Nujya kunyirukanamo karande ntuzemera ko ndi n'umushumba, nujya kunyerekanamo ko ndi karande nawe tuzasanga hari izindi zigukurikirana. Niba hari karande y'ubusambanyi, hakaba hari umushumba waguye mu cyaha cy'ubusambanyi, vuga ngo hari karande nawe imugendaho. Niba hari umuhanzi waguyeho n'icyaha cy'ubusambanyi, hari karande imugendaho. Nuvuga ngo ikivuga butumwa rikora niki? Ni uguhagarika umuntu ko akwiriye guhagarara ku rufatiro. Kandi iyo umuntu yageze muri izo mbaraga, ntiwamubwira ngo hari ubujura, ntiwamubwira ngo hari ubusambanyi, asigara ameze nk'ibyasutswe ku gicaniro. Kuri uyu munsi rero tuvuga iri jambo ry'Imana. Umukristo nyawe, twatangiye tuvuga ukuntu ijambo ryatambutse mu mwaka w'2000, abantu bavuga ngo Maranatha, umwami Yesu naza, abantu bagahinda umushyitsi. N'intumwa nazo zimaze guhabwa mwuka wera, ku munsi wa Pentekote usohoye bose bari mu mwanya umwe, bari mu mbaraga zidasanzwe. Bamaze guhabwa izo mbaraga, basohotse mu cyumba cyo hejuru. Iri jambo ni kuritangira mu cyumba cyo hejuru. Uzareba umunsi nasohotse mu cyumba cyo hejuru, nidukubitana hari ibintu bizakemuka. Waba uri mu Rwanda, waba uri mu mahanga, ubu ndi mu cyumba cyo hejuru kuzana ibintu byari mu kirere. Haleluya! Ibintu byari mu kirere harimo ubumedi n'ubupresi butangira ibisubizo by'igitangaza wakabaye wakira. Hari abantu bashyizeho ikisenge hejuru y'amasezerano yawe, Imana ize kumanura kugira ngo yongere yumve gusenga kwawe, yongere yumve kwizera kwawe, yongere yumve kwinginga kwawe. Ariko muri iki gihe kandi Imana irashaka ko twongera gukizwa neza, tukubaha abatubwiriza, tukubaha abadusengera, tukubaha abaduhanurira, tukubaha abantu batubwiriza ubutumwa. Erega kubwiriza biravuna. Bibiliya iravuga ngo umukozi wese atungwe n'ubutumwa avuga. Umuntu ukozi wese atungwe n'ikiva muri we. Ariko kandi ikibazo gihari, izi ntumwa zari zifite icyo gukora. Ntabwo zirirwaga mu bantu zibabwira ngo nimumpe, ntabwo zirirwaga mu bantu zibakomanga zivuga ngo twahageze. Nta nubwo zihari zagendaga hariya ngo zivuge ngo twaze. Umuntu wese yaziyumvagamo kandi icyo akwiriye gukora akagikora. Umuntu wese rero ushobora gukora ikintu ntiyicuze ni uwakoze ikintu agikuye ku mutima. Ngo aba bakristo bakoraga imirimo myiza kubw'ubutumwa bwiza intumwa zababwirizaga. Ikindi ntibabumenyere. Hari abantu bamenyereye ijambo ry'Imana muri iyi minsi. Abo bantu ni abasatanisiti, ni abarwanyi b'Imana, kandi Imana izabarwanya, izabanesha. Hari abantu batakemera ko Imana ivuga. Hari abantu batakemera ko hari abahanura. Hari abantu batakemera ko abantu basenga. Abantu bose babashyize mu gatebo kamwe. Imana yabwiye Eliya ngo hari 7,000 bitarapfukamira Bayali, bitaranayisoma. Mu gihe Eliya yabonaga ko ari we muhanuzi. Imana rero irashaka kukwerekanaho yuko yagusigiye wowe gukizwa. Wowe kizwa, numara gukizwa umaramaze, abakora nabi ntubiteho, ita ku bugingo bwawe we wenyine.
uzahamagarwa nkawe. Bibiliya iravuga ngo babiri bazaba bari mu nzu, umwe azagenda undi asigare, umugore n'umugabo. Umwana ashobora gusigara cyangwa akagenda ugasigara, uri umubyeyi waramubyaye. Ibaza amarira yo mu minsi y'imperuka. Duhunge rero amarira yo mu minsi y'imperuka, twongere dukizwe, tugarure isezerano rya kera. Ndashaka ko abantu bakizwa bakagera ku isezerano rya kera. Isezerano rya kera ryahagurukije Aburahamu kwa se, riramuhagurutsa, rimaze kumuhagurutsa rimujyana ahandi. Imana ivuga ngo tugendane, nzabuha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha, uzagusabira umugisha azabona umugisha, uzakuvuma azaba ikivume. Iryo jambo turisanga mu Itangiriro ibice 12 iyo uhereye ku murongo wa 1 ukagera ku wa 3. None se kuki abantu mwakwemera kuba mu muvumo kandi Imana hari abantu yatoranije ikanabasiga kugira ngo mukire? Twagiye tubabwira ibintu byinshi kugira ngo mwakire agakiza, biva mu nzira ndende, ntabwo biza umunsi umwe. Ntabwo igitangaza ari ukwakira inzu, igitangaza si ukwakira amamodoka, igitangaza si ukwakira amafaranga, ahubwo igitangaza ni ukwakira agakiza kagatura muri wowe, ukaba inyenyeri imurikira abantu bose bakajya bavuga ngo uyu muntu arakijijwe, bakakwigiraho imico myiza. Niba abantu bazi yuko uri imico myiza, aho abo mubana abandi bakaba bazi ko utari imico myiza, urumva hatari ikibazo. Duhindure imitekerereze n'imikorere, haba mu nzu y'Imana. Aba bantu bajyaga mu rusengero bahuje umutima, bakabwirizwa ubutumwa bwiza, ariko ubu mu rusengero dufite muri iyi minsi nta bacicarana bahuje umutima, nta n'umukozi ugikorana n'undi bahuje umutima. N'umuntu aba ari muri biro, yaba ari umuyobozi yaba ari umuyoborwa, hari abandi bifuza kumukura kuri iyo ntebe. Ubwo se isi ryoheke he? Umuntu ari mu buyobozi, Imana imuhaye. Umuntu ari mushumba, Imana imuhaye ubushumba. Ariko abantu ntibanezejwe n'uko Imana imugize uwo ari we. Agakiza kamurikira abanyabyaha. Mwebwe rero mwari mwaramenye inzira y'ukuri, nimwongere mubyuke mu izina rya Yesu. Mwongere mwambare intwaro zose z'Imana, mwongere mujye muri Pentekote, muve inyuma ya Pentekote, mwongere mube abanyamwuka, mwongere mube abanyembaraga, mwongere muzamuke imisozi musenge, mwongere muzamuke mu mazi mugenda musenga, mujye musengera muhuje umutima, musengera abera, kuko abantu bakeneye inkunga yawe. Abantu bakeneye inkunga yanjye bakeneye si y'amafaranga. Abantu bafite amafaranga hano mu isi barayandura. Ntabwo turi kujya kurata iby'amazu. Amafaranga bayafite hano mu isi ni benshi, bafite amazu, bafite n'imidugudu, bafite n'imodoka zihenze, bafite ubushobozi bwo kuba banakugura cyangwa bakanakwicisha, ariko hari ubushobozi badafite bwo kukurokora ubugingo. Ibyo byose babikora bikagerwa, ariko ubugingo bufitwe na Yesu. Uyu Yesu rero cyaje guhindura muri wowe, nk'icyo yahinduye muri njyewe, ni ukugira ngo ube umukristo nyamukristo. Ubu umukristo nyamukristo utandukane n'ingeso z'abapagani. Uko wifuje kubona umusambanyi ukabana nawe usa nawe, iyo ubonye umujura ukabana nawe usa nawe, iyo ubonye umwicanyi ukagenda nawe usa nawe, tandukana n'ibyo bintu byose, ubu umukristo nyamukristo. Urinde ubuhamya bwawe. Abakozi b'Imana benshi dufite kuri channel zitandukanye ni abagenda baterwa amagambo n'abapagani, cyangwa se nabo bahemukiye mu rusengero. None wasanga agiye kurya akavuga ati n'uriya arahageze. Mbabwize kuri mwere imbuto zikwiriye abihana. Ndifuza ko nawe uzanukira kuri channel, nta n'uwo nifuza ko gutuka, nta n'uwo nifuza kubwira nabi, ariko ikintu uri kubigisha nonaha ni ukugira ngo muhinduke namwe, mwongere mwere imbuto zikwiriye abihana. Abo mwambuye mubishyure, mwongere muheshe abantu ibyabo, mwongere musengere abantu mukuri no mu mwuka. Uziko twasangiye na Yesu twambara bodaboda tutagira umwambaro. Uyu munsi aduhaye umwambaro, dutangiye kwigaragaza nk'abari bafite. Oya, ahubwo duce bugufi, yongera azana ibindi. Bibiliya iravuga ngo wamutindi utazi neza yuko ufite, wowe wibwira ko ufite, n'ibyo wari ufite ugiye kubinyagwa. Niko Yesu yavuze. Niba hari umuntu ushobora kunyagwa ibyo yari yarahawe, nta kintu dukwiriye kwirata hano mu isi, ntacyo twanayizanyemo, nta n'icyo tuzayikuramo. Umuntu wese ushaka inzira y'agakiza, umuntu wese ushaka inzira y'umusaraba, umuntu wese ushaka kugera kure, umuntu wese ushaka imbaraga z'Imana no gukora kw'Imana no kubohoka n'ibitangaza, miracle, haleluya, blessing, ukwiriye kuba umenya ngo Imana ize gukora ibirishya, Imana ize gukora ibintu bidasanzwe. Imana ize kukubaka, izakubakira. Imana irashaka umuzungu uhamya imbaraga z'Imana z'uko Imana yamugize umuzungu. Imana irashaka ko wize agenda ahamya yuko yize Imana amuhaye kwiga. Imana irashaka ko n'uwo muswa nawe utamenyekana agenda avuga ko Imana yamugize uwo, ariko kandi akaba anyuzwe n'uko ari. Hari abantu batananyurwa. Hari umuntu utanyurwa n'uko ari.
hari umuntu utanyurwa n'uko yize, hari umuntu utanyuzwe n'uko atize. ubwo nuvuga ngo umuntu wese n'icyo akwiriye kuba ahagazemo, ari uwize yaba ataranize, bose bubahane kuko bose bari mu ishusho imwe y'Imana. Agakiza rero ni karobanure, gashobora kujya kubize, gashobora no kujya ku batarize, bose ni karobanure. Niba rero wowe urobanura ukabona ko hari ahantu agakiza kari ahandi katabaye, uracyafite ikibazo. Niba ubona ko hari uwaba umushumba undi nta bundi, uracyafite ikibazo. Niba ubona ko hari uwaba umwami undi ntaba umwami, uracyafite ikibazo. Niba hari ikintu utekereza mu buzima bwawe yuko kidashoboka, imbere y'Imana byose birashoboka. Yesu yavukiye i Betelehemu, avukira mu muvure, avukira mu kiraro. Abantu bose bo mu kiraro ntabwo wakabahaye agakiza amateka ye, ntabwo twabaye tukuba tumuvuga, ariko yavukiye ahoroheje kugira ngo tujye duhora tworoheje. Yavukiye ahaciriritse kugira ngo tujye duhora dusa n'abaciriritse. Rero umuntu ugiye kuzamura ibikomeye imbere y'abantu, ezarakwa yaguye abantu baratangira bakamuseka. Tuzi amazina y'abantu benshi bagiye baca mu isi, bagiye bamamaza ubutumwa bwiza, nibo ndi kureba, bagiye bakomera. Ba Paul babwirizaga bafite ibishakwe, bakarira, amaso yabo yanindagamo amarira, bari bafite ikibazo gikomeye. Ariko ndagutangariza, mu kibazo Paul yari afite, ibitangaza n'ibyabuze gukoreka, ibitangaza n'ibyabuze kuzamuka. Yagiye akorana n'Imana, Imana igakiza abarwayi, igakira. Rukamabwire agera navuga ngo sinzakomeza guhora nsaba abantu, ahubwo ngiye kuboha amahema nanjye mbashe kwiyubaka, ubutumwa bwanjye butagirwaho inkomyi. Umva abakozi b'Imana, harageze abasenga nimusenge kandi munizere, noneho Imana ibaha ubushobozi, mugire ibyo mukora. Abantu babone ko hatariho gutungwa n'ituro gusa, ahubwo babone ko hari n'ibindi bikorwa biriho bikorwa, kugira ngo ubutumwa dufite buzagere kure. Uyu munsi rero wumviseho ubu butumwa, imbaraga z'Imana ziriho zikora. Hinduka uba umukristo mwiza, uba umunyembaraga, ugira agakiza kamurikira buri muntu wese. Aho kandagiye babona ibirenge byawe biri mu nzira y'agakiza, atari ukwihana ngo ugaragarire abantu, ahubwo wihana ugaragara imbere y'Imana. Ukwiriye kuba ugaragara imbere y'abantu, wavuye imbere y'Imana ushima, kuko Bibiliya avuga ngo nimukura ibishimwa mu bigawe muzaba nk'akanwa k'Uwiteka. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Nukura ibishimwa mu bigawe uzaba nk'akanwa k'Uwiteka. Imana ya Isirayeli ihabwa icyubahiro. Tugiye gusenga rero, kandi Imana irabafasha, irabashyigikira, Imana irabitaho, Imana irabarengera. Ukuboko kwiza k'Uwiteka Imana kuzazamuka kubahe guhinduka, kandi umucyo w'Imana uzabarasira. Murakoze cyane. Reka dushime Imana. Data wa twese uri mu ijuru, reka izina ryawe ryubahwe, reka ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Uyu mwanya uba umwanya w'icyubahiro, uba umwanya wo gukiza isi n'abantu, kandi uba umwanya w'amasezerano. Gukomera kw'abantu no kugenda kw'abantu kugende kuzamuka imbere yawe. Twumvisha ibintu byinshi, ukomeze kwita ku bwoko bwawe buriho none ndetse n'ubuzaza inyuma, kugira ngo bazabashe kumvira ijambo ribageze kure. Ubahe umugisha iburyo n'ibumoso, kandi agakiza kaze kuzuye nk'uko wakatugeneye mu izina rya Yesu. Amen. Muhabwe umugisha.